Abasobanukiwe bati ni igitabo nk'ibindi, abandi bati ni igitabo cyahimbwe n'umupadiri w'umuhanga. Abagira agaciro kacyo bakacyita Bibiliya ntagatifu, Bibiliya yera, Bibiliya ijambo ry'Imana. Ndetse hari n'abagira bati ni igitabo cy'Imana, bikaba byatera abantu kwibaza niba Imana ishobora kwandika. Ibishoboye se yakwandika mu ruhe rurimi? Mu gushaka kurushaho kugira imyumvire nyayo kuri icyo gitabo gitagatifu, twegereye Padiri Theodose Mwitegere waminuje mu bijyanye na Bibiliya, akaba ashinzwe kwita ku myigishirize ya Bibiliya muri diocese ya Nyundo. Murakoze cyane, nitwa Padiri Theodose Mwitegere, nk'abantu wa diocese ya Nyundo. Nahawe ubupadiri mu mwaka wa 2003 ku itariki 12 z'ukwa karindwi. Nyuma yaho nabaye muri paruwasi imyaka 6, hanyuma noherezwa kwihugura i Roma mu Butaliyani muri 2009, aho navanye impamyabushobozi y'ikirenga doktora mu bijyanye na Bibiliya. Nagarutse muri 2017 ntabwo ubutumwa bwo kujya kwigisha mu seminari nkuru mu Nyakibanda, nigishayo imyaka 2. Umwaka ushize nibwo nahindura ubutumwa, noherezwa kuri katedrali ya Nyundo. Mu byo nshinzwe rero harimo no kwita ku myigishirize ya Bibiliya muri diocese. Tubwiye ko mwaminuje ku bijyanye na Bibiliya. Hari byinshi abantu bibaza kuri Bibiliya. Turiya ngo mubafashe kwigiraho ubumenyi muyivuye imuzingo. Ese Bibiliya yakomotse yanditswe nande? Kuki yabayeho? Rakoze cyane. Ngira ngo nahera kuri iryo jambo ubwaryo Bibiliya, kuko ni ijambo umuntu atavuga yuko ari Ikinyarwanda ku buryo umuntu wese yaba yumva icyo risobanura. Bibiliya ni ijambo ry'Ikigereki risobanura ibitabo byinshi. Ni ijambo riri mu bwinshi. Ubundi mu Kigereki igitabo bacyita biblion, ari kimwe, noneho byinshi bakabyita Bibiliya. No kuvuga ko rero ibintu bikubiye ahangaha ni ibitabo byinshi, ntabwo ari igitabo kimwe nyakireba babona ari igitabo kimwe mfashe, ariko ni ibitabo byinshi. Bibiliya nicyo bivuga. Mbaje ikibazo, utese iyo Bibiliya yakomotse hehe? Bibiliya ntabwo yamanutse mu ijuru ngo igwe ku isi, ahubwo yaranditswe. Yandikwa n'abantu ariko atari ku bwende bwabo, ahubwo babibwirijwe n'Imana kandi bamurikiwe nayo. Icyatumye ibaho navuga ko ari Imana, ni ugushaka kw'Imana. Niyo ubwayo yashyizeho ubwo buryo kugira ngo yimenyekanishe, ishyireho uburyo bwo kubwira abantu, bwo kuvugana n'abantu. Ntabwo Imana rero yashatse kurema umuntu ngo imujugunye ku isi gusa, ahubwo yanamuhaye uburyo bwo kugira ngo ayimenye kandi igirane nawe umushyikirano inyuze nyine muri Bibiliya. Iyo Imana iza kurema umuntu ikamujugunya hariya gusa, ntiyari kumenya icyo ari cyo, aho ava n'aho ajya. Ariko yamuhaye Bibiliya kugira ngo imuyobore, imufashe kumenya uko akoze n'uko akora, imufashe no kumenya Imana ubwayo, ndetse n'isano igomba kuba hagati ye n'Imana, hagati ye na bagenzi be, no hagati ye n'ibyaremwe byose. Hari ikigereranyo nafata muri iki gihe, iyo ugiye kugura igikoresho barakiguha, ariko ntabwo bakiguha cyonyine, baguha n'igitabo cyangwa agatabo kagufasha gusobanukirwa n'icyo gikoresho icyo ari cyo, nuko gikora,
uburyo wakwitonda kugira ngo utaba wakica cyangwa ukagikoresha nabi. Ako gatabo mu gifaransa bakita notice cyangwa mode d'emploi, na Bibiliya nuko niko navuga, ni nka mode d'emploi Imana yahaye umuntu kugira ngo yimenye amenye n'Imana. Umuntu atekereza wenda nk'urugero kugira ngo umuntu abyinjiremo neza, wafata nk'urugero rw'imodoka. Imodoka ugiye kwigura usanga harimo igitabo ndetse kinini kimeze kikubwira uko ugomba kuyitwara, niba ugeze ahantu hatabona icyo ugomba gukora, ahanyerera ugomba kugira ute. Umuntu ashobora gutekereza ati umuntu ashobora gufata imodoka atarigeze asoma icyo gitabo, atarigeze amenya n'uburyo n'ikintu cyanditse muri icyo gitabo, akajya mu modoka akayitwara akagenda. Ntabwo biruhije kumva icyakurikiraho ni ugukora impanuka, kandi iyo impanuka ntawe uzi aho igarukira. Ishobora kwangiza iyo modoka, ishobora kwica uyirimo, ishobora kwica abandi bagenzi bari hafi aho, ishobora no kwangiza ibidukikije bihari. Rero Bibiliya nayo nuko imeze, niyo idufasha kumva. Narangiye kuvuga ngo niba ari nkanjye n'iyisi imodoka Imana yaremye, ifasha kumva uburyo ngomba gutwarwa no kwitwara ndetse no kwitwara ku bandi. Nemera nkomeje ko impanuka zose tugira muri ubu buzima ziterwa nuko tutazi ibyanditse muri iki gitabo kitugenga. Izo mpanuka mvuga ntabwo ari zo mu muhanda, ni impanuka umuntu ashobora kugira ku giti cye, impanuka umuntu ashobora kugira mu muryango we. Ni nyinshi cyane impanuka zibera mu muryango. Ndavuga impanuka ariko umuntu ashobora no kubyumva nk'uburwayi, imiryango itandukana, ababyeyi batabasha kwita ku bana, abana batubaha ababyeyi. Hari impanuka cyangwa uburwayi buba muri sosiyete, buba mu bukungu, ari ku rwego rw'ibihugu no ku rwego rw'isi yose. Izo mpanuka zose n'ibibazo bihari, nemera nkomeje yuko biva kuko iyi manuel d'utilisateur Imana yaduhaye, notice Imana yaduhaye, tutazi ibiyanditsemo cyangwa se tubyirengagiza cyangwa ntitubyiteho ngo tubishyire mu Padi, n'abaciye mu ijambo muravuze muti Bibiliya ni igitabo kituyobora Imana yaduhaye, ariko se ninde wayanditse? Ni Imana ubwayo cyangwa n'abantu? Bibiliya ntabwo yanditswe n'Imana, yanditswe n'abantu kandi batandukanye, ariko abo bantu bagiye babwirizwa n'Imana, bakamurikirwa n'Imana. Hari abantu benshi cyane batekereza yuko Bibiliya yanditswe n'urutoki rw'Imana, abantu bajya bavuga gutyo, noneho ikamanuka rwose ikaza ikagwa mu biganza by'abari ku isi hanyuma bakayikoresha. Ariko ntabwo ariko biri, yanditswe n'abantu. Uko kwandikwa n'abantu rero nanone ntabwo ari Imana yagiye izigahagarira iruhande rw'umuntu ikajya imubwira ngo andika ibi, nk'uko umukoresha ashobora kubwira umwanditsi we ati nyandikira ibi ngibi, akabyandika nta n'akitso cyangwa akadomo ahinduyeho uko bivuye mu munwa w'umukoresha. Oya, Imana yagiye igaragaza ugushaka kwayo, noneho abanditsi batagatifu imurikiye kandi yahisemo iyoboye, bo ubwabo bakamenya amagambo bakoresha kugira ngo bashyire kwa gushaka kw'Imana ku mpapuro, bihinduke Bibiliya dufite ubu ngubu. Ni ukuvuga ko rero umuntu yavuga yuko hari ugushaka kw'Imana kuza, ariko hari n'abanditsi banditse mu bwigenge bwabo. Yego bamurikiwe n'Imana, bafashijwe nayo, ariko mu bwigenge bwabo bagashaka imvugo, mu buhanga bwa kimuntu bwabo bagashaka imvugo bakoresha kugira ngo bandike uko gushaka kw'Imana. Owe wanyitoreye ngiye bugufi, urakomeza ugira umutoni wawe nyir'ubuntu, nzakwamamaza mu mahanga yawe, ukora Imana yawe kuko icyo ushaka murakoze kuri ibyo bisobanuro byiza muduhaye ku nkomoko ya Bibiliya. Dutangira mwatubwiye ko Bibiliya bivuga ibitabo.
ese ibyo bitabo byandikiwe rimwe kugira ngo abantu batekereze kubishyira hamwe? Ninde wagenye ko byakwitwa Bibiliya? Ibi bitabo ntabwo byandikiwe rimwe, mbese ni ibitabo byagize amateka maremare. Kugira ngo mbashe gusubiza neza icyo kibazo, ndahera ku bice bigize Bibiliya. Bibiliya igizwe n'ibice bibiri. Hari igice twita isezerano rya kera, ari naryo ryabanje nyine, hakaba n'igice twita isezerano rishya rihera kuri Yezu Kristo, Yezu avuka rikageza mu ntangiriro za Kiliziya. Ibyo bitabo rero ari ibyanditswe mu isezerano rya kera, ari n'ibyanditswe mu isezerano rishya, ntabwo byandikiwe rimwe. Ndetse hari ikintu gitangaje, hari n'ibitabo biri mu isezerano rya kera buriya byanditswe ku gihe cya Yezu yaramaze kuvuka. Ibyo bitabo rero byagize amateka maremare cyane, byagize amateka maremare, byagiye byandikwa gake gake. Ubundi byabanje kubaho mbere yo kwandikwa bitanditse, ari abantu bagenda babihererekanya mu mutwe, barabyize mu mutwe, abana barabwiwe n'ababyeyi, ababyeyi barabibwiwe na basekuru, bakagenda bahererekanya uburyo amateka y'uwo muryango, ibyiza Imana yagiriye umuryango wabo, amategeko yabahaye, ibyo yababwiye gukora n'ibyo yababujije gukora. Noneho buhoro buhoro nyuma rero biza kwandikwa, nabyo buhoro buhoro ntibyandikiwe rimwe. Ubundi bavuga yuko byatangiye kwandikwa nko mu myaka hafi 800-900 mbere ya Yezu Kristo, ibyo mu isezerano rya kera. Noneho ibyo mu isezerano rishya byo birumvikana byatangiye kwandikwa nyuma ya Yezu mu myaka ya 50, uhereye amabaruwa ya Mutagatifu Pawulo niyo mu by'ukuri yatangiye kwandikwa mbere. Hanyuma noneho haza n'amavanjiri imyaka ya 50 kugera mu myaka 100 nyuma ya Yezu Kristo, nibwo isezerano rishya ryarangije kwandikwa. Muravuga muti ibyo bitabo byagiye byandikwa mu bihe bitandukanye. None se ninde waje kubishyira hamwe akabikoranyiriza mu gitabo kimwe? Byongeye kandi hari aho dusanga Bibiliya igizwe n'ibitabo 46 cyangwa 47, sinibuka neza, ahandi tukabona 73. Ibyo byo mubisobanura mute? Wabishyize hamwe si umwe? Ubundi Bibiliya zagiye zibaho zitandukanye. Bibiliya ya mbere yabayeho ni Bibiliya y'Abayahudi. Noneho nyuma haza kuba Bibiliya y'Abayahudi ariko iri mu Kigereki. Bibiliya ya mbere y'Abayahudi yo narimvuze yari yanditse mu Giheburayi kubera ko ari rwo rurimi rwakoreshwaga icyo gihe. Hanyuma nyuma yaho mu myaka mikeya mbere ya Yezu Kristo, Abayahudi baje guhungira mu gihugu cya Misiri aho bavugaga Ikigereki. Noneho kubera ko nyine babagiye bavukira aho ngaho, bavutse bavuga Ikigereki, ya Bibiliya kugira ngo babashe kuyumva bayihindura mu rurimi rw'Ikigereki. Iyo Bibiliya rero mu by'ukuri niyo Yezu Kristo avuka yasanze muri ibyo bihugu byose bavuga Ikigereki, ku buryo n'isezerano rishya ubwaryo ryanditswe mu rurimi rw'Ikigereki. Iyo Bibiliya rero y'Abayahudi yahinduwe mu Kigereki niyo Abakristo bafashe bayifata nk'ibyanditswe bitagatifu. Noneho nyuma yaho baza kwandika kongeraho isezerano rishya naryo riri mu Kigereki. Noneho Bibiliya ya Gikristo iba iruzuye. Urumva rero n'eshatu. Hari y'Abaheburayi ya mbere yabanje yanditse mu Giheburayi, iya kabiri ya yindi y'Abaheburayi nayo yahinduwe mu Kigereki kugira ngo abavuga ururimi rw'Ikigereki bayumve. Noneho barayifata yindi y'Abagereki, Abakristo barayifata bongeraho ibitabo byo mu isezerano rishya, bakora Bibiliya noneho y'Abakristo. Ikindi kibazo mbajije ni ikirebana n'ibitabo noneho bitandukanye, hamwe wasanga bike ahandi ukasanga byinshi. Bibiliya y'Ikigereki yo ngiyo bahinduye mu Kigereki iza yasanze hari ibindi bitabo Abayisiraheli banditse mu Kigereki ariko bitari muri ya Bibiliya y'Igiheburayi. Noneho bahinduye ya Bibiliya mu Giheburayi, bayivana mu Giheburayi bayishyira mu Kigereki, bashyiramo bya bitabo bagiye bandika aho bari baragiye bahungira, bari mu Misiri, bari hehe, babyongeramo byanditse mu Kigereki ariko bitari biri muri Bibiliya y'Abaheburayi. Twavuga nk'igitabo cya Daniyeli, Esiteri, Tobi. Ibyo ni bitabo dusanga muri iyo Bibiliya y'Abagereki bitari muri ya Bibiliya ya mbere y'Abaheburayi. Noneho rero Abakristo birumvikana bafashe iyo ngiyo mu Kigereki irimo bya bitabo bishyashya
bitari muri ya yindi ya mbere y'Igiheburayi. Noneho baba ariyo bakoresha, ubundi niyo yaje gukoreshwa n'abakristu bayihindura mu Kilatini yitwa iyo bitaga la Vulgate, hanyuma iba ariyo bahera bahindura mu zindi ndimi y'Igifaransa, natwe bitugeraho bahindura no mu Kinyarwanda. Noneho rero igituma n'ubu tugira Bibiliya zidafite ibitabo bingana nuko abaporo bamaze kwitandukanya n'abagatolika mu kinyejana cya 16 bo bakoze Bibiliya mu isezerano rya kera bahereye kuri ya yindi y'Abaheburayi itarongewe mu bya bitabo byo mu kigero cy'inyuma. Bityo rero Bibiliya y'abaporo abenshi usanga ifite ibitabo bikeya ugereranyije natwe na Bibiliya dufite y'abagatolika ubu ngubu. Iyo usomye Bibiliya usanga hari aho rwose ivuga ibintu bisanzwe, yewe rimwe na rimwe bidafite aho bihuriye n'Imana. Ubundi ninde wemeje ko Bibiliya ari igitabo cy'ijambo ry'Imana? Ubundi ibitabo byagendaga byandikwa bafataga nk'ibitabo by'amategeko ya Musa, bya bindi bikomeye 5 bya mbere. Hakaza ibindi bitabo byagiye bivuga amateka y'Abayisiraheli. Haza n'ibindi bitabo noneho by'ubuhanga, abantu bicaraga hasi bagatekereza bahereye kuri ayo mategeko ya Musa, bahereye ku by'abahanuzi bavuze, bakandika ibitabo by'ubuhanga. Igitabo twubuye cya Mwene Sirake, ubuhanga, imigani, abahanga bakabyandika, ariko nabo babaga bamurikiwe n'Imana. Noneho rero ibitabo byagendaga byandikwa ari byinshi cyane. Mu mwaka wa 70 Yerusalemu imaze gusenywa, ubwo abigisha amategeko barabantu b'abahanga babaga bajijukiwe n'ibyanditswe bitagatifu, bari barahungiye ahantu hitwa Yamuniya, barateranye baravuga bati ibintu ni byinshi cyane bizaba akajagari, tugiye kugena ibintu bizayobora umuryango w'Abayisiraheli. Noneho rero bicara hasi barabivangura, hanyuma basiga biriya bitabo 46 biri mu isezerano rya kera. Baravuga bati nta kindi kizavamo, nta n'ikiziyongeraho niyo hakwandika ibindi, kandi kuko hari ibindi byinshi basize ku ruhande, nta kiziyongeraho nta kizagabanukaho. Bahita bashyiraho itegeko ko ibyo ari byo bizaba muri Bibiliya y'Abaheburayi. Noneho rero kuri Bibiliya y'Abakristu naho nyuma bakoze ikintu kimeze nk'icyo ngicyo. Ubundi bavuga yuko Bibiliya y'Abakristu yarangije kwandikwa mu gisekuru cya 4 cya neza, niho babonaga nyuma ya Yezu Kristo ko ibitabo byose birimo. Ariko mu kwemeza neza ibitabo bizaguma mu isezerano rishya byo byabaye nyuma cyane, mu kinyejana cya 16 nyuma y'inama nkuru ya Kiliziya ya bita 30 niyo yemeje ibitabo bigomba kujya muri Bibiliya ya Gikristo, ivuga iti nta kiziyongeraho nta n'ikizavamo. Ariko nabo hari ibindi byinshi basize ku ruhande, hari nk'ibitabo bita les apocryphes, Evanjili ya Mariya, Evanjili ya Thomas, hari ibindi byinshi cyane bagiye bashyira ku ruhande, ariko bahitamo ibyo badushyiriye muri Bibiliya ko ari byo bizayobora Abakristo, nta kindi gishobora kujyamo cyangwa kivemo. Murakoze cyane Padiri Theodose Mwitegere ku mateka muri kugenda mutubwira kuri Bibiliya. Ariko hari ahantu mutarashima haryana, hari abantu batari bake njya numva bavuga ko Bibiliya yahumetswe n'Imana. Hamwe mwize Bibiliya mukayicengera ikabacengeramo, ibyo mwabisobanura muti? Ubundi iyo ntabwo ari imvugo ikoreshwa muri Kiliziya Gatolika. Ishobora kuba yaravuye mu yandi madini, noneho wenda ikinjira umuntu akanyumva ishobora gukoreshwa n'Abakristu, ariko itaravuye muri Kiliziya Gatolika. Ntabwo njya nyumva muri Kiliziya Gatolika. Nigeze kubikomozaho kuko abantu bavuga ko Bibiliya yahumetswe n'Imana, icyo ngewe numva ntekereza ni nko kuvuga ngo yanditswe n'urutoki rw'Imana gutya, ariko mu by'ukuri ntabwo ariko bimeze. Bibiliya yanditswe n'abantu nk'uko nabivuze, rimwe na rimwe ndetse batanazwi. Igitabo bakaba bakitirira umuntu runaka, umuhanuzi Izayi cyangwa se undi. Tuvuge urugero nk'igitabo cy'umuhanuzi Izayi, uriya kirimo ibice bitatu kuko ni igitabo kinini cyane gifite imitwe myinshi, ariko bavuga yuko igice cya mbere gishobora kuba aricyo cyanditswe na Izayi, noneho icya kabiri n'icya gatatu kikandikwa wenda n'abigishwa be cyangwa se n'abandi bantu. Ariko kugira ngo kigire ireme, abanditsi ba kera babikoraga gutyo, nakwandika igitabo kugira ngo kizagire ireme, cyakirwe, gisomwe, nkakitirira umwanditsi w'igihangange ukomeye, ariko singihe izina ryanjye. Hari ibitabo rero byinshi byagiye biza kuri ubwo buryo, ariko kuvuga yuko umuntu atazi abacyanditse nyirizina ntabwo bigabanya yuko ari igitabo gitagatifu kitarimo kuri kw'Imana. Oya, nacyo ni igitabo byose ni ibitabo bitagatifu, kandi
ababyanditse nubwo yenda izina rye ryaba ritazwi, nabo babibwirijwe n'Imana, batowe n'Imana kandi bamurikirwa n'Imana kugira ngo nyine bandike ugushaka kwayo. Bibiliya si igitabo nk'ibindi byose, ni igitabo cy'ijambo ry'Imana. Muri iki gice cya mbere cy'ikiganiro twagenda na Padiri Dr. Theodose Mwitegere, niyumviye inkomoko yayo n'akamaro kayo. Ni mucyo tuyikoreshe uko bikwiye, maze iturinde impanuka duhura nazo mu buzima ziturutse ku kutumva cyangwa kudaha agaciro ibyanditswe muri Bibiliya. Tubararishye kuzacikwa n'igice cya kabiri cy'iki kiganiro, aho tuzakomeza tureba noneho ukuri kwa bimwe mu byanditswe muri Bibiliya. Turashimira Padiri Dr. Theodose Mwitegere, namwe mwese mwabanye natwe muri iki kiganiro. Uwagira ikibazo cyangwa inama yatwungura, yatwandikira kuri email ndagushakashaka n'umutima wanjye wose, unshisha ukubiri n'amategeko yawe yose, amasezerano yawe nayikomeje mu mutima, ngira ngo ntagucumura. Kawe kaza kawe yoba. Ubwo rero nsoze nshimira abakurikira iyi channel kandi bakagiraho ibitekerezo, mbabwira ngo rwose ubuhamya burakenewe, mujye mutinyuka muhamagare, mutange ubwo buhamya. Inyigisho nziza wakurikiye yafasha abantu, ushobora guhamagara ukayicishaho, kuko niyo mpamvu uru rubuga narutekereje, n'abandi bose nabiganirije baravuga ati nyamara koko nibyo, akarimbo keza wumva kafasha abantu kakaba karangira abakristo. Burya ingoma y'Imana koko iba yogera hose. Turi guteganya ndetse vuba aha kuba twashyiraho none na yangisho, buri cyumweru twari dushyiraho inyigisho ijyanye na Bibiliya, kwiga Bibiliya. Ibyo byose buri muri wa muhamagaro nyine ukogeza ingoma y'Imana, ariko cyane cyane tuzirikana ko kogeza ingoma y'Imana uyakiye byanze kunze muri we atangira kuba umuntu muzima, atangira kubohoka, atangira gutsinda, atangira kumenya agaciro ke muri iyi si, ndetse na wa munezero abantu bigo baririmba, umuntu wamenye Imana byanze bikunze ku mutima we atangira kumva yifitemo wa munezero. Erega mujye mumenya ko muri iyi si turi abagenzi, twese dufite iyo tugana. Rero nsoze bifuriza umugisha w'Imana. Nomero zanjye ni 078 330 18 40, ndetse na nomero za Fratiri. Nawe hari igihe bashobora kuguhamagara ubwo bakazibona. 078 6 0 9 1 5 13.